Ni ikihe cyaha abakurambere bacu baguyemo batandukanywa n'uko baremwe? Icyaha abakurambere bacu baguyemo batandukanywa n'uko baremwe ni ukurya ku rubuto bari babujijwe. Ibyanditswe byaba byo gusoma kuri iki kibazo mu itangiye igice cya gatatu umurongo wa gatandatu n'uwa cumi na kabiri handitswe ngo: umugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza kandi ko ari icy'igikundiro, ko ari icyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, ahaho n'umugabo we wari kumwe na we arazirya. Uwo mugabo arayisubiza ati: umugore wampaye ngo tubane ni we wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Itangira igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatandatu kugeza ku wa cumi na karindwi handitswe ngo: kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti, ubwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara abana ubabara, kwifuza kwawe kuzahera ku mugabo wawe na we azagutwara. Na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa, iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo ugombye kubiruhira.